Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Yesu ashimwe bene data. Amazina yanjye nk'uko mubizi nitwa Florien Musabyimana. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dufite muri iki cyumweru kuri Saveur Divine. Iryo jambo ry'Imana turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice byaho 15 umurongo waho wa 15. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo sinkibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora, ahubwo mbise inshuti kuko ibyo numvise kuri data byose mbibamenyesheje. Imana ishimwe cyane. Reka twongereho uyu murongo wa 14 nanone muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Haravuga ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Imana ishimwe. Yesu uyu ni uri kwivugira. Aya ni amagambo mu magambo ari muri Bibiliya. Bibiliya itwereka amagambo yavuzwe n'abantu, ikanatwereka amagambo yavuzwe n'umwami wacu Yesu Kristo ubwe ku giti cye. Bakagenda bavuga impamvu bayavugaga, impamvu bahumekewemo n'Imana. Hanyuma ariko kandi Yesu nawe akagaruka yivugira ubwe. Aya rero ari mu magambo ubwe yivugiye, arimo acira abigishwa be umugani, abacira umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Yari ari kubabwira ko ari we muzabibu w'ukuri, kandi akabwira abigishwa be ko nabo ari amashami. Agenda bereka uburyo igiti kibaho n'uburyo amashami abaho, n'uburyo umuhinzi iyo ateye igiti kigakura agenda areba amashami atameze neza akagenda yakuraho kugira ngo igiti gikomeze kumera neza. Aha rero Yesu yari arimo agenda abwira abigishwa, arimo abahugura, ariko abereka uburyo ari abantu bakomeye imbere ye, kandi uko iminsi igenda ishira bagenda barushaho gukomera. Ndagira ngo mbabwire ngo gukurikira Yesu nibyo bintu byonyine bifite inyungu iruta izindi mu isi, kuko mu isi urakomera none ariko ejo ugasubira hasi, ndetse n'abagukomeje ejo bakagusubiza hasi. No ku mwami wacu Yesu Kristo byamubayeho. Umuririmbyi we abiririmba yaravuze ngo baramusingije basasa imyambaro, ariko bukeye baravuga bati hahirwa umwami uje mu izina rya Yesu, ariko bukeye barahindura baravuga bati nabambwe. Bari abo bantu nyine, ni abantu bamwe abafashe umwanya wo kumwubaha no kumusingiza, nibo bafashe n'umwanya wo kumubamba. Ariko akomeza kubereka uburyo gukurikira Yesu ubwe we no kumukorera ntabwo habamo ingaru, ntabwo habamo kuzatsikira ngo ugere ubwo usubira inyuma, ahubwo abari muri we bose baba batsindishirijwe, nta teka bazacirwaho, kandi ibyo bagenda basiga bamusanga agenda abibitura uko iminsi ishira. Aha rero ko yari ari kubabwira ikintu gikomeye cyane, ari nacyo ngira ngo mbabwire bene data mu nyumva muri iri jambo ry'Imana. Yari ari kubabwira icyiciro abagaragu b'Imana cyangwa se intumwa abamukurikiye bagezemo. Yari ari kubabwira uti mu minsi ishize mwari muri mu cyiciro cy'abagaragu,
kandi abagaragu bagira karagiteri zibaranga. Muri zo harimo ko hari amabanga amwe n'amwe batamenya, hari ibintu bimwe na bimwe bahishwa, berekwa ibyo bakora gusa biri aho hafi bigaragara. Ngira ngo murabizi abagize abaja n'abagaragu, uzana ibyo kurya ukamubwira ngo teka, ntawe ushobora kumusobanurira wowe uko ubibona kugira ngo nawe azabibone. Ariko akenshi hari n'igihe umuha ibyo byo gutegura, ibyo gutunganya, nyamara ukaza uzanye n'umwana wawe, uzanye n'inshuti yawe, muvuye kubihaha, muvuye kubikorera, mbese umwana ukamwereka uburyo nawe azabasha kubikorera, nawe akabasha kubyigirira. Ariko umugaragu we abibona bitunganyije, akabibona mubirya, ntamenye uburyo bishakwa, ntamenye uburyo bigenda. Nyamara rimwe na rimwe ugasanga umugaragu ari iwawe, ari mu nka, arimo arateka, umwana wawe wavuye ku ishuri, ibyo byose byo guteka yabyirengagije kuko azi ko icyo ari gukora aricyo gitanga bimwe bateka. Yesu rero arababwira ati, uyu munsi tuvugana nabahinduriye icyiciro, ntabwo mukiri abagaragu banjye, ahubwo mubaye inshuti zanjye. Arababwira ati, impamvu mbashyize muri icyo cyiciro ni uko inshuti cyangwa se umuvandimwe cyangwa umuntu wanjye abasha kumenya ibyo data atekereza, abasha kumenya ibyo shebuja akora, kuko ibyo data yantumye byose nzajya mbibamenyesha. Ni ukuvuga ngo yari abashyize mu kindi cyiciro cyo kujya abaha amakuru ya source ya information y'umwimerere y'isoko, amakuru aturutse ku isoko. Iki ngiki mu gihe bari barabaniye bari batarakigeraho. Ndagira ngo mbabwire bene data mu nyumva, Yesu afite ibyiciro byinshi ateganyiriza abantu be. Yesu agenda duhindura ibyiciro. Iyo wamugundiriye ukamugumaho ukatindana nawe, akuvana mu cyiciro agushyira mu kindi, kandi ibyiciro bya Yesu ntibisubira inyuma. Ntabwo none azakumanura ngo ndakurambiwe, ndabona utagikwiye, reka nza nukurusha ubuhanga. Oya, icyiciro agushyizemo kigumamo, kuko ni nacyo azagutwariramo naza kujyana itorero, nuramuka uri maso ugakomeza kubana nawe. Aha rero abwira abigishwa, arababwira ngo ntabwo mukiri abagaragu, ahubwo mubaye inshuti zanjye. Kuri uyu murongo wa 14 rero naho yaravuze ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo data ashaka. Kondisiyo rero y'inshuti ya Yesu, kuba inshuti na Yesu ni kondisiyo itagoye cyane, ariko iri straightforward, igenda ikomeza, idafite imbereka, idafite cyitangira. Ni ugukora ibyo uwamutumye ashaka. Murabizi ko ijambo ryose yagiye avuga, yavuze ko afite uwamutumye, afite se wamutumye. Muribuka ko ajya no kunywera ku gikombe, yavuze ngo data bibuka ushaka ntibibuko nshaka. Atanga na raporo asubira mu ijuru, yaravuze ngo abo wampaye bose narabarinze kiretse umwana wo kurimbuka. Mwene data rero wijya mu barimbuka, ahubwo shaka ubushuti kuri Yesu, kuko niwe wenyine utazagutenguha, niwe wenyine utazakwambura ibihembo, ahubwo yiteguye kubiguhana n'ubwami. Imana ishimwe cyane. Twari turi kuganira kuri iri jambo rero, tuvuga ngo ijambo nifuje ko tuganiraho ni ijambo rivuga ngo Yesu ajya ahindurira abantu be icyiciro, akabashyira mu cyiciro cyiza hakurikijwe uko ashaka kukugenza, hakurikijwe uko wabanye nawe. Imana rero duhindurira ibyiciro bene data. Imana iduhindurira ibyiciro. Wowe unyumva Imana iguhindurira icyiciro umazemo iminsi sinkizi, ariko wowe urakizi. Ariko reka twinginge data kugira ngo aguhindurire icyiciro, kuko ajya abikora cyane, akakuvana mu bagaragu, akakugira inshuti, akagushyira mu bana, akakuvana mu ishyamba, akagushyira mu rugo. Yesu ajya abikora. Ubwo rero abikorera abandi, reka dusabe twizeye, dusabe Imana kugira ngo nawe azabigukorere mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana.
ariko tuyisaba cyane kugira ngo nawe Imana iguhindurire icyiciro rwose, igushyire mu cyiciro cyisumbuyeho. Reka dusoreze kuri uyu murongo uboneka mu gitabo cy'Imigani ibice 17 umurongo waho wa 17, haravuga ngo inshuti zikundana ibihe byose kandi umuvandimwe aberaho gukura abandi mu makuba. Nifuza ko mbabwira ngo inshuti zikundana ibihe byose. Urukundo Yesu yagukunze ntiruzigera rurangira, ahubwo iyo agushyize muri icyo cyiciro aba ari avi, buba ari ubuzima bwose. Imana iguha umugisha. Mana, turagushimiye ko ubanye natwe muri uyu mwanya, tugushimiye ko iri jambo uriherekeresha imbaraga zawe kandi n'abaryumva rikadukizanya, twese tukakwitegura kuko uri hafi kuza kujyana umugeni. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu niyo tubisabye, amen.